hari movie yitwa ngikariso umva iyo film icyo yumva nawe uhita wumva ukuntu imeze nk'iyo film ntabwo nakina yani imvune kuzinduka ukajya gukinira umuntu ukavayo ninjoro imwene ni mukarenza amasaha akakwambura birababaza papa ahura n'inshuti ze zaramubaza kuriya mukobwa wawe ntazagukubitira mu kubera iki uramwana ukubita abahungu kuko nini z'abagabo ahubwo uzajye kuzikoresha buri muntu umbonye ahita ampamagara ngo nkubonye ku cyapa urumva hano nyuma gusa wari ufite puritansi Yes, reka mbasuze bakunzi ba Inyarwanda TV ndizera ko mumeze neza ukurikira Inyarwanda TV ugasura na website yacu nka inyarwanda.com nimwe muri website zikugezaho amakuru meza kandi atandukanye. Uyu munsi turi kumwe na Alia. Turi kumwe na Alia muramuzi ni umukinnyi wa filme numwe mu bakinnyi banakunzwe cyane mukunda kubona filme ziwe ariko none reka bibwire neza ndetse tunatangira ikiganiro ari bite. Amakuru yanjye ni meza muzina yanjye nitwa Dieu Alia mukamuzi muri Zuby Comedy no muri Rupita gusa Rupita yarahagaze ubu ntabwo iri gukorwa Rupita kubera iki yahagaze reka bareho dutangira kandi barayiza abantu benshi barayirebye barayizi hajemo kabasi tekinike nyine murabizi ibintu bya hari hagiye byanga n'ubushobozi se aya ushobozi burahari ariko hari igihe ibintu byanga nyine ariko umuntu bagafata iyindi plan hari igihe nyine wanga kuvuga ubushobozi kandi abantu badukurikiye hari ubushobozi bwo burahari kuko hazaza iyindi movie nziza bari gutegura Yes mwabyumvishe turi kumwe na Alian naryo zina tugiye gukoresha mu kiganiro numwe mu bakinnyi mukunda kumubona ariko basigaye banavuga ngo winjiye no muri comedy ya ninjiye muri comedy muri Zuby Komedi surayizi wari umwuga wawe cyangwa se n'ugushakira hose nk'uko komedi ni impano ibintu umuntu avukana rero kuba wajya hari ukabikora abantu bagaseka bakaruhura mu mutwe ni imana wowe ukubwa we warayivukanye ari kwisanga muri Zuby Comedy mu bakomedi bari bazwi nabo si batoya banasinyiye miliyoni eshanu wenda turaza kuzivugaho turebe noneho miliyoni eshanu mugiye kuzikoresha iki kwisanga muri Zuby Comedy wabyakiriye gute se iriya team gute mukorana nk'ari iriya team ni team ishimishije cyane ni team iri cool baracyari batoya kandi bafite future rero kuba nabajyamo byaranshimishije cyane kuko nabonye hari icyo bagiye kumarira kindi kinini kuko nanjye hari ibitekerezo manye n'ibintu ibyo mfite kugira ngo ngere ku cyo nshaka so rero kuri izo miliyoni babonye ni bakuru banjye bazi icyo bazazikoresha zifite akamaro nabo zikaba bagiye miliyoni nawe bazi kubwiye se ko ntigeze nanakubona muri press conference hari nigangenda umwana none se kandi urumva inyungu bazifiteho nanjye nyifiteho ya inyungu bazifiteho urumva ni iterambere rya mwese Alia nk'umwe mu bakobwa banze tubwire wenda gutekereza kwinjira muri filme muri sinema wabitekereje gute byagenze gute se ninde wabikwinjijemo muri sinema natangiranye na Pattyno niho hantu hambere nakinanye nawe njye kumwereka ubushobozi bwanjye sibyo abona ko nzi gukina nanjye mpita mbyibonamo ndavuga rero ibi bintu ngomba kubikora rero ndabikomeza abanjye Imana n'abantu barankunda nyine imigisha iza yiyongera mu yindi Pattyno wamumenye gute se wari ugiye kumwiyereka ngira ngo Pattyno yari ari icyo gihe yakoranaga na Nyakso bari kampani noneho njya gukinana nabo kugira ngo mbega ko nanjye nshoboye sibyo nabo bari bagitangiye ariko bari batangiye gukundwa niho hantu hambere umuntu wambonye muri movie cyangwa muri comedy niho hantu hambere yambonye hanyuma urakomeje urakinnye abantu barabikunda ndakina nge nakinnye no mu yindi muvi simvuze izina ni muvi yo barananyambuye urumva uje n'imvune nyine z'abahanga nange n'imvune z'abakinnyi n'imvune z'abakinnyi urumva
ndakora ko ari abantu acitse intege narakomeza iyo ukunda ikintu ntabwo mukagikora kugeza nyine kujya gukina bakakwambura strago zo kuza uri umwana w'umukobwa wabifashe mu iheshusho wenda nubwo utacitse intege ngo ukomeze asaba abantu baba bari kutureba bambura bakinnyi ba filime wundi urababwira aba bantu ikintu nababwira iyo wambaye umuntu washe gukina filime yawe ni ikintu kibabaje cyane aba yakinnye ikintu kizagoma kuri YouTube yawe azagoma kireba bakibuka ko wamwamba aba yashyizemo imbaraga zose akazinduka akaza gukina muri filime yawe kugira ngo ibe nziza agafata umwanya we akaza kuwuta muri filime yawe sibyo gukinira neza rero iyo umwambuye ni ikintu mu buzima atakwibagirwa nta nubwo yakubabarira kuko ubu uko agiye kuri ya YouTube cyane akabona muvi yawe akibonaho kandi waramwambuye arababara yani imvune kuzinduka ukajya gukinira umuntu ukavayo nijoro mwene ni mukarenza amasaha akakwambura birababaza ntabwo ujye utekereza wenda kuvuga ngo nzabarega ese nzakuza hiriya filime cyangwa se warabyiboneye ntabwo najya kubarega ubwe ubwe azabona inyungu zabyo sibyo se kwa narayivuyemo nanone atanamembye ni igihombo uko filimi yita ikomeza hari ukuntu yita abantu nyine wenda bayirebaga cyangwa iki cyangwa iyo ukoze nawe uyisanga imbere ntabwo nakwiruka njya kumurega niba iki ukwezi kumwe yombi njiji nari gukomeza andi meza ako kwezi kumwe kwaranyigishije yane nta mubona ya urakinnye barakwambuye hanyuma winjiye muri filime Pattyno urumva gukuriye ukuboko arakuvuze ngo ngwine ntabwo rero wankuriye ukuboko ndashimira umuhungu witwa Ramigu n'ubwa mbere muvuze ariko ni umwana nawe aranduta ariko ni umwana mwiza niwe wambwiye wamba bari ukaza ugakinga njye ntabwo mbwira ko ndaje none mbemeje niwe muntu wanjyanye kuko Ramibu nawe barakorana nawe akirana nawe ya nawe barakorana kandi Ramibu niwe wankuriye ukuboko ngo njye gukina nawe hanyuma nk'umukobwa wari ugiyemo umukobwa mwiza ngira ngo abantu badukurikiye bari no kubibona rero njyayo bwa mbere nagezeyo ndakina noneho maze gukina kuko hakaga komedi nakinnye nakubise abahungu maze kuhakubita tupa ntabwo yari azwi ngo nakinnye iyo komedi urumva nubwo nta muntu wari ubizi inshuti zanjye ntabwo zari zibizi nzi ukuntu hashize iminsi ibiri nsohotse mbona abantu bose bari kundeba ndavuga n'abantu b'ibizi papa ahura n'inshuti ze zaramubaza ko uriya mukobwa wawe ntazagukubitira mu kubera iki uramwana ukubita abahungu barakamwereka arumirwa suri none ibingiyo bikinnye ibyaha ariko mama wanjye we yari abizi yarabyishimiye nanjye ku ishuri abana bakajya bambwira ntarakubonye nkumva ni byiza nyine nkakundwa n'abana n'abantu bakuru nza kubireka ejo bundi rero na 20 nibwo nahise nkomeza gukina urukuta ya filime urazikinnye ariko turacyari mu rugendo rwawe nka Alia winjiye muri filime nk'umukobwa mwiza n'ubundi ese nta bishuko abantu bakavuga ngo uriya mukobwa imana nagize najyanye impano yanjye niyo nacuruje nta muntu waje mbwira ngo ngwino ukine unyishyure cyangwa ngwino ukine kugira ngo turyame oya ahubwo narazaga nkagukinira ku buntu nabona filime yawe nyikinnye neza ubwa kabiri nkubwira nyishyura nzi niba unyishyuye nkaza nyine kuko hari ikintu wabonye nje gukora aho ngaho gifite akamaro mu rugo se babibona bwa mbere ntabwo bavuze ngo uyu mukobwa wacu arananiranye ababyeyi banjye ndabakunda bari kuri umutwe bari kuri nta kintu bigeze bakubwira byari abashimishije ariko papa we yabanje kurakara kuko aha hantu hari ahantu nsohoka amaze kubakubita hari ahantu wari winjiye nyine ukaza nkamubwira ko siko nawe ndi gukina nanjye ntabwo uzankubita urumva ariko ababyeyi bagera bakabyakira rega umubyeyi gufa umwana uzananirana umubyeyi ababizi aba azi n'umwana wo kuntu ameze rero hari ikintu ukora agahita abona ko akugiriye icyizere
icyizere kirakomeje kugeza na n'ubu. Ese noneho twavuga ngo hari intambwe umaze gutera muri sinema, benshi barakunze rimwe na rimwe agira abafana banjye nabo barankunda. Umva, sitwe nabikubwira Imana ijye ibaha umugisha, babiki ibintu byinshi cyane. Abantu bakunda kukubona hari utu video twawe tukacaracaye mu ma social media atandukanye, bakavuga noneho Alia yahinduye n'umwuga. Ntabwo uragerageza aho comedy ngo urebe comedy kandi tuyinyikira ujye usetsa abo bantu nyine babone ku bintu byawe. Noneho ikintu cya mbere kibasetsa ni ibiganiro byawe na comedy turayikira. Ya nk'inzozi zawe nk'umukinnyi wa filime, umukinnyi wa sinema, noneho uba wifuza kugira uvuga ngo noneho njyewe ngiye gukina mbe nk'aba bantu? Inzozi mfite njyewe ni ukuba njyewe, si byo? Kuba njyewe nyine nkigira muri sinema, nanjye nkagira abandi bantu nzamura. Nimara kubona amafaranga yo gukora ibintu byanjye, hari abana nzazamura bafite impano, si byo? Bizanshimisha cyane. Ya murakinnye bibaye na success, mukuyemo miliyoni 5 muri kwamamaza company y'ingendo access. Ni iki noneho ni iyihe nyungu? Twari twavuze turabivuga ariko reka tubivugeho noneho neza. Ni iki wewe nk'umukinnyi, inyungu nk'umukinnyi, inyungu nka Zuby Comedy murakuramo? Ese ibikorwa biriyongereye ariko niba ari ingendo za access tufiteho inyungu, sibyo? Bazadusapotinga ibintu byinshi ngo tufashe, nanjye bizangeraho. Bariya bakuru banjye nibo baba bazi buri cyose. Rero inyungu uba ije mu muryango wacu buri wese izamugeraho, muzayibona. Tuzabakorera ibintu bitandukanye n'ibyo twabakoreraga nyine byiza kurushaho. Bavugaga ngo aho umukinnyi wese wo muri Zuby Comedy azajya aba afite imodoka, ubu nawe none ugiye kuba ahantu hose tuzatukubona imodoka ya danje ya danje. Ariko njye ubu ngubu ngiye gutangiye kwiga imodoka. Ntabwo uyizi? Reka tubwire uriya mukire ko utayizi nayigwa. Hanyuma Alia, wenda tunagenda tunagana no ku musozo, filimu urabona igeze guhera? Mwebwe abakinnyi ba filime bari no kuvuga nta nubwo ibihe bya covid byagiye bibageraho. Kubera iki se bitatugeze? Hari abantu bakubiswe babura bande, basumva baraturebye ku rugero twari dusanzwe turebwaho. Baravuze ngo aho ubuwe nibwo byiyongereye kuzireba. Oya, muri lockdown umuntu yarebaga igifu cye, si byo? Ntabwo wari kugura interinete nta cyayi wanywe, urumva? Nta muntu ingaruka za covid zitageze baratwereka. Ujya utekereza kuvuga ngo njyewe ngiye gukora wenda show ya comedy ya filime nkore event? Ese uri kunsubiza n'icyo kibazo ndakubaza, se abakinnyi bo muri Rupita wenda nubwo tutari kuyibona nubwo watubwiye ngo uri gutegura ibindi bintu, bo ntabwo wabataye ubu ngubu? Ntabwo bacecetse babuze noneho n'amafaranga? Ntabwo nabataye kuko kampani ya Rupita iracyahari kandi ifite amafaranga. Hari ibindi bari kudutegurira nyine byinshi byiza bazabibona. Ntabwo ujya utekereza kuvuga ngo ndakina filime yanjye? Ya, ndabitekereza cyane ariko ubushobozi ndacyarimo gushaka ubushobozi. Nk'iyi nsohora abantu bose ndabizeza. Igitekerezo cya filime yawe kizaba gishingiye kuki? Iyo utekereza, iyo uteganya impande zose njye nzazivugaho, urabizi njye ndi umuntu uvugisha ukuri. Ibintu byose mufite amatsiko muzajya mubisanga kuri YouTube channel yanjye. Ikintu cyose ko nzambasaba ibitekerezo mumbwire ibintu mushaka. Nicyo gitekerezo ukavuga ngo iki ngiki iyi role njye ntabwo nayikina? Role ntakina, role iyo kwambara ubusa. Ama YouTube channel usigaye ubona ibintu basigaye bashyiraho. Hari muvi yitwa nk'ikariso, wumva iyo filime icyo yumva nawe uhita wumva ukuntu imeze. Nk'iyo filime ntabwo nakina. Bayita ikariso. Urumva ndabatwikiye, muze kujya kuyireba nawe murebe ko iyo filime uri kumva.
sazindi zo kwiyambika ubusa nyine hari ibintu kina nawe ukabona. I filime bita ikariso warayirebye wayirebye usa ubona nta kintu kiri ni ikariso nyine undi kariso tuzi ko ari ikintu kiba cyihishe kiba mu myenda y'imbere rero yifashe filime ukayita ikariso urumva ko ibi byose bishyizwe hanze nkumva rero hanyuma se kuba uri umukinnyi wa filime hari aho ushaka kugera urumva nyine ntari wenda rero ushobora gukina uri mu gitanda uri mu cyumba n'umugabo iyo refu sindagera ariko nayikina nayikina hari inyigisho ndi gutanga sibyo hari inyigisho ndi gutanga ntabwo nayikina nk'indaya yaje kurara mu rugo hari aho waba utandukaniye n'umuntu tuvuge wamamaje prudence narayamamaje aho gukimi batanga prudence narayamamaje prudence ifite ibintu imariye nawe ufite icyo kumariye ukumva abantu benshi ifite ikintu bamariye barinda indwara barinda inda zitateganyijwe urumva rero ni ikintu gifite icyo kimaze muri sosiyete nyarwanda muri primary abana barayizi menye habayo n'utuboxi ziba zirimo ahantu hose barabyigishije rero sindi mpamvu byabateye ko nayamamaje narayikoresheje kwamamaza ikintu ntabwo bivuze ko nagikoresheje ariko hari ababikoresha ntabwo kuko ni n'iz'abagabo ahubwo uzajye kuzikoresha uzajye kuzikoresha uzagira abandi inama nabo bazikoreshe ni nziza ariko se nzajya kuyikoresha hanyuma abantu se ntabwo bavuze ngo noneho uno mukobwa wagiye kwamamaza buri muntu umbonye ahita mpamagara ndakubonye we ariko kwere icyo cyapa ukuntu kimeze ni icyapa kinini cyane iyo uri nko muri bisi ntabwo uhita upfa kubona ko ari agakarito ngo umubonye ku cyapa urumva hano nyuma gusa uko wari ufite puritansi kandi ntabwo aba yarebye itegeko rero ariko icyo nabagiraho inama akazi ni akazi kandi biriya ni ibintu byo kubigisha bikabafasha ya ni ubutumwa mwari muri gutanga kandi biba binameze neza hanyuma mu muryango babyagiriye gute ese nta n'umuntu wo mu miryango uravuga ngo nakubonye ku cyapa ngo uriko abagabo barabimubwira ababwira si irumva ibyo bitwaye mwana wanjye niba yamamaje puritanse hari ikintu ashaka kugira ngo yigishe abandi kuko iriya kampani mu rwanda barayemeye ngo izi ikore maze ku kibazo batayange ni uko hari ikintu imariye abanyarwanda rero nkange nk'urubyiruko kuba nayamamaza ntacyo bimwumva bitwaye tugenda tunagana no ku musozo noneho batubwiye ko uri kuduhishurira cyangwa se uduhisha ibintu byinshi bigiye kuza ndetse no muri Zuby urimo ese nyuma yabyo noneho icyorezo nabyo kirakomeje nyuma yabyo nyuma y'izi filime zose sorry gato hari ikindi kintu nshobora kubabwira nsigaye ndi umwajenti wa radiyanti abantu bashaka ubwishingizi nshaka nyine nkabafasha wari wabyibagiwe muri gukorana gute turi gukorana gute nyine abantu bashaka ubwishingizi umuntu ushaka asiranse y'imodoka asiranse yo kwivuza y'inkongi ndahari ku bwawe kugira ngo mufashe bikugezeho kandi umuntu we bifashije wese bimuzanira iwe ntabwo yigora ajya kubyirukamo nk'abantu mufite imodoka mushaka asiranse y'imodoka umu amafaranga ibintu byose nka aditeri zose nka zikwaka nkajya kukwishyurira nkabikuzanira ahantu reka tugare ku musozo noneho mwabyumvise ko ari amaze gutera intambwe n'imbere byose hamwe tugana ku musozo n'icyo wabwira abakunzi bawe n'icyo wabwira abakunzi ba Zuby Comedy n'icyo wabwira abakunzi ba comedy muri rusange n'icyo wabwira abakunzi ba filime muri rusange abakunzi banjye abakunzi ba Zuby Comedy mukomeze mudushyigikire turabakunda tubafite ibintu byinshi cyane tuzabageza ni mwe nyine mudukorera mwe murakoze cyane